Radio Umurage. Radio Umurage igamije guteza imbere ikinyarwanda, umuco nyarwanda n'indi mico n'izindi ndimi zifitanye isano n'u Rwanda n'ibihugu bituranye narwo. Radio Umurage yumvikana ku rubuga rwa murandasi www.umuragewacu.com. Shuti bakunzi ba radio Umurage turabasuhuje. Tubasuhuje tubifuriza umwaka mushya muhire, umwaka w'ibihumbi 2016. Tubifurije yuko ubabera umwaka mushya muhire, umwaka w'amata n'ubuki. Nkuko bisanzwe iyo abantu barangije umwaka batangiye undi, basubiza amaso inyuma bakareba niba umwaka bashoje warabaye mwiza, bakishimira ibyiza bawuronsemo, bakareba kandi n'ibikurikiyeho mu mwaka ugiye nyine kuza, bakiha ingamba, bagafata gahunda zifatika. Mu rwego rwa radio yanyu, radio yacu, radio Umurage, twabagejejeho ibiganiro bitandukanye. Muri iki gihe rero cy'umwaka mushya wa 2016, umwaka wa kabiri wa radio Umurage, tugiye mu minsi ya mbere kubagezaho incamake ya bimwe mu biganiro twagiranye. Bimwe mu biganiro mwakurikiye muyijwe na radio yanyu, radio Umurage, ni ibiganiro umuntu yashyira mu rwego rw'icyo twakwita ubumenyi. Muri uru rwego hari abantu banyuranye twagiye twifashisha. Mureke duhere nko ku kiganiro twagiranye n'umukambwe Sabimana Evariste. Imana y'u Rwanda rero ni Imana gusa, imwe ikaba rukumbi, ikitwa Rurema, ikitwa Rugira, ikitwa Nyagasani. Imana y'u Rwanda rero ntigira mukuru wayo, ntigira mwene nyina, ntigira na mwene wabo, kuko ni imwe gusa. Mu ntekerezo y'Abanyarwanda iyo bavuga Imana y'u Rwanda, ni Imana isaga isi yose. Ndaguha nk'urugero, ushobora kuba utuye ahantu bita Iburwi, bahoze bita kwa Nyaruzi rwa Haramanga mu mukindo w'amakwaza, ni bugufi y'i Burundi. Umuntu uvuye i Burundi akaza Iburwi, uw'i Burwi ashobora kumubaza ati mu Rwanda rw'iyo muraturusha iki? Niyo waba uvuye no muri ibi bihugu by'Uburaya tubamo ukagera mu Rwanda, bakubaze bati mu Rwanda rw'iyo muraturusha iki? Ya Mana y'u Rwanda rero ntihera mu Rwanda gusa, iba n'ahandi. N'agatsinda niho havuye iriya mvugo bagira bati yirwa ahandi igataha mu Rwanda. Mu Rwanda ubu bivuga abavuga mu Rwanda arimo ubu, n'ahandi rero irahaba ntabo itererana. Sabimana Evariste muri uru rwego rw'ubumenyi yadusobanuriye inkomoko y'u Rwanda. Ese aho kugira ngo wenda tubabwire ngo yavuze ibi n'ibi, ni bande muri mwe bibuka ibyo yatubwiye? Mureke wenda tubabwire bike muri byo kugira ngo ibafashe kwibuka. Yatubwiye aho abantu ba mbere bari batuye, uko hitwaga, ndetse n'impamvu aho bagiye bimukira bagiye bahita u Rwanda, kugeza aho bageze ahiswe u Rwanda rwa Gasabo. Ubwo rero aho hose mugerageze mukurikire icyo kiganiro, kuko kiri kuri YouTube, kiri aho mwumvira radio Umurage, kugira ngo mumenye uko hagiye hitwa kugeza aho bageze aho bita u Rwanda rwa Gasabo. Muri uru rwego kandi umukambwe Sabimana Evariste yanatubwiye ibihugu byaje kubumbirwa hamwe, byagiye byagurwa, byagiye byongerwa nyuma nyine y'uko u Rwanda ruvutse, nyuma y'uko
igihugu kibaye u Rwanda, nyuma y'uko agace kabaye u Rwanda kabayeho, noneho ibyo bihugu bikaza kuba icyaje kuba u Rwanda rugari. Ibyo bihugu yagiye bitubwira, yagiye tubwira amoko, amoko y'Abanyarwanda, amoko ya yandi y'Abasinga, amoko ya yandi y'Ababanda, amoko yagiye mbese atura muri ibyo bihugu, amoko yabiyoboraga, uko byagiye byunganirana, uko byagiye byagurwa, uko hose haje kuba u Rwanda. Ese ni bande bibuka ibyo bihugu? Ni bande bibuka igihugu cy'Abasinga cyangwa se ibihugu by'Abasinga, dore ko ari byinshi? Igihugu cy'Ababanda ni bande bibuka uko yagiye abitubwira? Ntabwo ubu ngubu twavuga ngo tugiye kubisubiramo, ahubwo abakurikira radio Umurage n'abatarashoboye kuyikurikira n'abatarashoboye kumva icyo kiganiro, nibagerageze bagisubiremo, nibagerageze basubire inyuma bumve ibyo bihugu byibumbiye hamwe, ibihugu byabumbiye hamwe, ibihugu byaje guhuzwa bikaba u Rwanda tubona ubu ngubu, u Rwanda tuzi muri iki gihe. Igihugu ngiye guheraho ni igihugu cyitwa Bungwe. Icyo gihugu kikaba kiri mu majyepfo y'u Rwanda, kikaba kigizwe na Ngozi, Kayanza ho mu Burundi, naho mu Rwanda hakaba Busanza y'Amajyepfo, Bufundu, Nyaruguru, Buyenzi, Bashumba na Nyakare ho muri Butare na Gikongoro. Ubwoko bw'abaturage bagituye bakaba abenengwe, naho umwami wabo wa mbere uzwi akitwa Rwamba, abamukomokaho bakitwa abene Rwamba. Umurwa mukuru wa Bungwe ukaba wari hafi y'umusozi wa Nyakizu muri Bashumba. Umwami waho wabaye igihangange ni Samukende, umugabo w'umwamikazi w'ikirangirire witwa Nyagakecuru, wari utuye mu mpinga y'umusozi wa Nyakibanda. Ingoma y'Abenengwe ikitwa Nyamibande, naho inyamaswa bahuje ubwoko ikaba ingwe. Hagataho ibihugu byunze ubumwe, kuko byari byinshi, bikaba iby'Abasinga ari byo Bugoyi mu majyaruguru, Nduga hagati, Kinyaga iburengerazuba na Burwi mu majyepfo. Dutahuke Induga rero tugana mu gihugu cy'Abongera aricyo Buriza. Uburiza rero bwari bugizwe na Bumbogo, Bwanacyambwe, Buriza nyine na Rukiga ndetse n'igice cya Rukaryi. Tuvuye mu Buriza rero tugeze mu gihugu cy'Abazigaba b'Abasangwa Butaka. Iki gihugu kikaba mu bari ira hari Parike Nasiyonali y'Akagera. Hatayeho rero igihugu cy'Abagesera kigizwe na Gisaka. Gisaka nayo ikaba igizwe na Gisaka cy'Imirenge, icy'Imigongo n'Igihunyi. Nyuma haza no kwiyongeraho Amazinga. Uretse Gisaka rero, Abagesera bari banafite Ndorwa, Bunyambo, Karagwe na Bujinja. Iyo rero guharurira ku gihugu cy'Abacyaba b'Abagara, igihugu cyabo kikaba kikitwa Bugara, kigizwe na Kibari, Bukonyi, Buberuka, Bugarura, Bukamba n'igice cya Ndorwa, icy'Umurera n'Umufumbira. None dore umakurashe kandi nunduratashe, twongere twishime tunezerwe, dushimire Imana Nyagasani iduhagaritse, tukaba tugejeje aya magingo. None dore umakurashe kandi nunduratashe, twongere twishime tunezerwe, dushimire Imana Nyagasani iduhagaritse. Ikindi twumvise ni urwego rw'icyo twakwita ubumenyi
ni ikiganiro twagiranye n'umunyarwanda uba mu Bwongereza. Ariko iyo tuvuze ngo Ubwongereza nyine nicyo benshi mu bakuri icyo kiganiro bavumbuye n'abataragikurikiye bagombye kuvumbura, nuvuga ngo iyo tuvuze Ubwongereza twumva iki? Hari abumva Ubwongereza bakumva icyo mu Kifaransa bita Angleterre cyangwa mu Cyongereza England, ariko hari abandi barenga aho ngaho bakumva icyo bita Great Britain mu Cyongereza cyangwa se Grande Bretagne mu Gifaransa. Ariko noneho mu rwego rwaguye, mu rwego rwisumbuyeho, mu rwego rwuzuye, bakumva Royaume Uni cyangwa United Kingdom. Ibyo bya Royaume Uni, ibyo bya United Kingdom, ibyo bya Angleterre, ibyo bya England, ndetse n'ibindi byisumbuyeho bya Wales, bya Pays de Galles, bya Écosse, bya Edinburgh, bya Scotland, bya Ireland, bya Irlande, bihurihe n'Ubwongereza? Mbese Ubwongereza buva he bukagera he bugarukira hehe? Ibyo ngibyo ni bimwe mu byo twaganiriye n'umuntu utuye aho ngaho, kandi kimwe mu byo yatubwiye ni imico yaho. Ko kuvuga ngo kuki bahora biruka, babirukanwa n'iki, babakurikiye iki, babagiye kuzimya uwuhe muriro, ni byinshi cyane. Muri makeya abatarabyumvise twabasaba kongera kubisubiramo, twabasaba kubikurikira n'ababyumvise hari ibyo batibuka. Inyito rusange, inyito izwi ku isi hose, inyito nakwita officiel, ni United Kingdom of Great Britain and the Northern Ireland. Sinzi ukuntu twabyita mu Gifaransa kugira ngo abantu bose babyumve, ni dukishiranyije twavuga ngo ni Royaume-Uni de la Grande-Bretagne et de l'Irlande du Nord. Ibyo bya Grande-Bretagne ubwo umuntu yakwibaza ati ni ibiki? Ibyo bya Irlande n'ibindi abantu basanzwe bumva ngo Britain, nibyo iki gihugu nk'uko abantu bakunze kuvuga, wenda bakavuga ngo ni uwo mu Bwanacyambwe cyangwa ibintu nk'ibyo. Hano inyito rusange abantu bavuga Britain. Britain kuva mateka yashize yagizwe n'ibyo nakwita uduhugu tune. Hari England, Angleterre, hakaba Irlande du Nord, hakaba Scotland mu Gifaransa bita Écosse, hakaba na Wales mu Gifaransa bita Pays de Galles. Hano wicaye ntiwabaho nyine, ugomba kwiruka, kuko ubona abantu bari kwiruka, ahubwo bari kwiruka ku masaha, bari kwiruka ku munsi, ndetse amasaha yabo asize, baba bashaka uburyo bwo kubaho. Undi muntu twumvise n'utuye mu Rwanda rwo mu Bubiligi nawe yatubwiye byinshi, yatubwiye byinshi cyane cyane nk'ibyo twahasanga, nk'ibyo Bubiligi bwatwungura. Abatuye mu bindi bihugu bumva Bubiligi buvuga gute? Hari ngo ababusuzugura bakavuga ngo ni ka gahugu kabamo ngo twashokora gusa, twaduhenda abana. Ariko bakavuga ati si ibyo gusa, ahubwo hari ibindi bihaba. Ibyo bindi ni ibihe? Abazakurikira icyo kiganiro, abagikurikiye, abazagisubiramo, abazakibutsa bazongera babyumve, cyangwa se abatarabyumvise nabo bazabimenye. Ikindi uwo nguwo utuye mu Bubiligi yagerageje kutumenyesha cyangwa se kutwibutsa nuko muri icyo gihugu hari byinshi byunganira abanyamahanga, byunganira ndetse n'abantu bahatuye, ntabwo ari zo shokora gusa. Rero ikindi yanatubwiye yuko ngo abantu benshi bazi Ububiligi nk'igihugu cyengwamo inzoga nyinshi, ndetse ngo ni ibihumbi n'ibihumbagiza
ariko byo ntibivuga yuko ababirigi ari abasinzi ahubwo abahatuye bazi uburyo babyitwaramo muri make ya rero mukurikire icyo kiganiro mugisubiremo cyangwa se mucyumve kugira ngo mumenye tumenye uburyo cyane cyane tumenye naho bwakunganira imico yacu y'abanyarwanda dore ko watanze icyo kiganiro dore ko waganiriye na Radio Umurage yagize icyo abivugaho akavuga ibyerekeranye ni mibano n'imikirano y'ababyeyi n'abana cyangwa se y'abagabo n'abagore icyo bamwe bakwigisha abandi muri iki gihe ubona imico imwe igenda ikendera cyangwa se abantu bamwe na bamwe bagenda bata imico kandi bagombye kuyikomeraho ku byerekeye inzoga y'ababyeyi ntabwo ari ukwirarira ntabwo ari ukubeshya ndakumenyesha ko rwose nkubwije ukuri bafite ubwoko bw'inzoga burenga 2500 umuco wo mu rwa Gasabo usanga hari aho utandukanye na nyine n'umuco w'inaha ngaha cyane cyane mu Bubiligi no mu mirire rero nabo hari ibintu bitandukanye mu by'ukuri usanga akenshi mu Rwanda bagira imenesi ntabwo bapfa kurya ikibonetse ariko bikazanatugora kuko hari ibintu byinshi tutarya byashobora kutugirira akamaro ntakubeshe rero koko inaha usanga hari ibintu byinshi koko abantu barya urebye mu Rwanda batakoraho naguhaga urugero hari ibintu bita udusimba two mu mazi nk'ibyo bikeri inaha ngaha birahaba rwose ugasanga biragurishwa biri mu dusashe biri muri konjerateri bari kugurisha ibiceri biraribwa rwose igiceri cya kindi cy'amaga igiceri rwose kiba cyabaje gikoze ari akanyama kakara aho ariko igiceri kibarimo twanaganiriye n'umuntu uba muri Amerika Amerika ni nta nubwo umuntu yavuga ngo ni igihugu ahubwo ni impuzabihugu y'igihangange cyane yavuze byinshi dore ko ari umurundi ubwo yakoresheje ijambo ry'ikirundi kwikukira ni ukuvuga uburenganzira ni ukuvuga demokarasi ni ukuvuga intwaro nk'uko bivugwa mu kirundi intwaro rusange intwaro ituma abanyagihugu ituma abaturage ituma abantu bose bagira uruhare mu buyobozi bakavuga icyo batekereza yanavuze cyane cyane ikimugwa ku mutima ikimushishikaje abona yakwigira kuri Amerika yabona abanyarwanda n'abarundi bakwigira kuri Amerika ni umubano w'abashakanye kubera yuko mu bihugu byacu bya Afurika mu Rwanda no mu Burundi na mu bihugu byegeranye hari aho usanga bamwe bakandamiza abandi cyangwa se harimo ubusumbane ariko bakavuga ati jyewe icyo mbona icyo nahigiye nuko bumvikana nuko buzuzanya ikindi nanone twabonye ikindi twaganiriye n'abumva n'abakurikira n'abatera inkunga radio Umurage mu rwego rw'ubumenyi nuko twaganiriye n'umwe mu banyarwanda babaye muri Uganda igihe kinini si uko haba igihe kinini cyane ahubwo yaranahavukiye dore ko ababyeyi be ariho babaye kuva kera uwo rero yatuganiriye ibyerekeranye n'ikinyarwanda n'indimi zo muri Uganda izo ndimi ni nk'ikinyankore ni igikiga ni ikinyoro n'izindi ndimi usanga zifitanye isano n'izo ngizo kandi n'abanyarwanda bakaba baragiye bahura nazo zikaba zarinjiye ndetse no mu bumenyi bw'ikinyarwanda zikaba zifite isano nko mu mazina tubona y'ikinyarwanda urugero yatubwiye ni nk'izina Rugamba twebwe turavuga ngo Rugamba ariko
muri Uganda aravuga ngo rugamba nengwe n'uvuga ngo mbese kugamba no kuvuga no kuganira rugamba nengwe n'umuntu mbese w'igihangange ugeraho aganira n'ingwe. Iyo sano rero ayo masano agaragara hagati y'ikinyarwanda nizo ndimi agaragarira mu mazina agaragarira mu migani ndetse ahubwo n'imico ikagaragarira no mu bindi dusanga nyine mu ndimi zifitanye isano. Ubwo abafite amatsiko ababyifuza bazumve icyo kiganiro twagiranye n'uwo munyarwanda wabaye i Bugande ndetse ahubwo havukiye kubera ko yasanze ariho ababyeyi be abamuboneye izuba bari. Yewe amazina yo ndabona yo ni na menshi. Abagande burya bagira kabanda, dufite na Karemera warubizi muri Uganda, ngira ngo dufite ba Mateke, dufite ba Mbabazi, dufite ba Bugingo, ba Kagingo, ba Bucyana, aho turabafite. Rugamba rero ni izina burya ngo burya baba rivuze mu bugufi, baba barihimye ubundi ngo ni Rugamba, Rugamba Nengwe. Ikindi twatangaje undi muntu twagiranye nawe ikiganiro muri urwego rw'ubumenyi n'uwatubwiye ibyerekeranye n'ubuhanga nyine buba bukenewe kugira ngo abantu babashe kuba mu mahanga. Ibyo ngibyo ni ibintu bihambaye, ni ikintu cy'umwihariko kubera ko kuba mu mahanga koko bisaba ubundi bumenyi, bisaba ubundi buhanga, busaba byinshi muri ibyo ngibyo tumaze kuvuga, ari nayo mpamvu iyo ngiyo ariyo ngingo dushorejeho kubera yuko bisaba guhuza umuco w'ubumenyi bw'u Rwanda bw'ikinyarwanda, ubumenyi bw'ikinyarwanda n'ubw'izindi ndimi, ubumenyi bw'umuco nyarwanda n'indi mico. Aho ngaho rero urugero rutanze kugira ngo bibuke ibyari, kugira ngo batwumva bibuke ibyari muri icyo kiganiro, naho yavuze yuko hari ibyamutunze ageze i Burayi akavuga ati hari aho nageze mu iduka ngiye guhaha noneho nakumva barimo kuvugira muri bya byuma byabo kubera ko ntarimenyeye iyo migirire mu gihugu nkomokamo, noneho nkumva yuko barimo kuvuga ngo uriya muntu urimo kwiba ibintu ninde, noneho aho ari ahita yiruka arakangarana akeka yuko barimo kumwirukankana, akeka ko barimo kumutoteza, akeka ko barimo kumeshyera ko arimo kwiba. Ibyo ngibyo ni mu byamutunze, ariko ntabwo ibyo yabayemo byamutunze gusa, ahubwo hari n'ibyo yafashe vuba byagira n'abandi akamaro, byatuma tumenya u Rwanda turugeranyije n'ibindi bihugu, byatuma tumenya u Rwanda rw'ahandi turugeranyije n'urw'iwacu. Ngibyo rero nguko ibyo tuzaganiraho ni byinshi, ibyo twaganiraho ni byinshi, ibyo tugerageje kumenya ni byinshi, ibyo byari byerekeranye n'ibyo ubumenyi, ibyo twashyize mu gice cyitwa ubumenyi, mu byo twaganiriyeho n'abagendereye radio Umurage mu mwaka w'ibihumbi 2015. Murakoze cyane. Muri ibi bihe birangiza umwaka ni igihe cyo kugira ngo abantu basubize amaso inyuma barebe ibyo bakoze, ibyo batunganyije neza, ibyo batatunganyije neza, bafate ingamba zo kubitunganya neza umwaka ukurikiyeho. Mbere yo gukomeza tuganira, Radio Umurage ibifurije mwese ibihe byiza, uzagire umwaka mushya muhire, umwaka uzababera uw'amata n'ubuki,
ikitwa ikibi cyose kizace ukubiri namwe mwese. Ubu rero mu kanya gakurikiyeho tugiye kurebera hamwe ibiganiro twagiranye birebana n'insigamigani, birebana no kungurana amagambo, ibyo twabonye muri uyu mwaka tugiye gusa naho tubishyira hamwe twungurana ibitekerezo kugira ngo tutegure iby'umwaka utaha. Niyo mpamvu ahangaha tubasaba ko abafite ibyo mwatwunganiraho ntimutindiganye rwose mutwoherereze ubutumwa bwanyu kuri wawawawa umurage wacu bifatanye akabuye com. Mu byo twabagejejeho mu rwego rwo kujijurana twagiye tubagezaho insigamigani tugerageza kubasobanurira bitewe n'ibyo twifashishaga ibitabo twifashishaga izo nsigamigani zagiye zituruka n'icyo zigenda zivuga amagambo ya naya yavuzwe n'umuntu uyu n'uyu kuko mu Kinyarwanda bavuga bati udasize umwana asiga umugani. Ni muri urwo rwego rero tugiye gukora imbonerahamwe ya zimwe mu nsigamigani twabonye muri uyu mwaka ushize kuri radio Umurage. Mu nsigamigani rero twabonye hariyo twabonye bavuga ngo bateye rwaserera. Bateye rwaserera uyu mugani cyangwa aya magambo bayavuga iyo babonye abantu basahinda batera imvururu basakabaka nibwo bavuga bati bariya ko baterwa serera habaye iki. Umugani ukaba warakomotse ku mugabo rwaserera w'irusororo ho mu Rukaryi hagana mu mwaka w'igihumbi 1700 aho abaturage bamaze kwicwa n'inzara amaze kwirukana umwe mu bakozi be wari waraturutse Buganza bamuteye bakamusahura bakamutwikira ibye bakabijyana. None ubu rero babona abantu barimo guteresa kabaka batera imvururu bavuga cyane nibwo bavuga bati bariya ko batera rwaserera habaye iki. Muri izo nsigamigani kandi harivuga ngo Imana iruta imanga, Imana iruta ingabo cyangwa Imana iruta imanzi. Uyu mugani cyangwa aya magambo bayavuga iyo babonye umuntu wari mu mazi abira ayavuyemo wari mu makuba ayo makuba ayacitse nibwo bagira bati Imana iruta imanzi, Imana iruta ingabo, Imana iruta imanga. Wakomotse ku byishimo ingabo z'abanyarwanda zagize babonye umwami wabo Kirima wari usumbirijwe n'Abagesera akaza gukizwa na mugenzi we Nsoro ari uko amuhishe yaguye mu mwobo. Aha rero ingabo z'Abagesera zakubise inshuro z'abanyarwanda zirabirukankana wari umugabo w'ingabo ariwe Kirima agwa mu mwobo. Nsoro amugeze hejuru aho kumutera icumu aramubabarira kuko bari basanzwe baziranye arenza utwatsi kuri uwo mwobo yaguyemo. Yewe aha ni naho haturutse umugani abanyarwanda bavuga ngo aho umugabo aguye arenza undi arenzaho utwatsi. Imanzi arizo ngabo z'Abagesera zihageze zibwira yuko yamusize kandi araho ngaho mu mwobo azikira gutyo iz'abanyarwanda zo zari zagiye zamutaye. Noneho umwami ageze mu Rwanda nibwo abantu bishimye bakavuga bati yewe Imana iruta imanzi iruta izo manzi zitamubonye ngo zimwice, Imana iruta ingabo iruta imanga izo manga zamutaye ntizimugwaneho cyangwa Imana iruta ingabo iyo bashaka kuvuga byose. Nibwo baca umugani baruko babonye umuntu ari mu makuba ari mu manzi. Se muvandi meru kuziki uyu mwaka mushasha uguteze indi ntambwe umajya mbere uyu mwaka mushasha uguteze ingufu ukora ubyitanye uyu mwaka turangije wakoze miki muvandimwe ihutiranga yeho uribonane wiheme wishimane nabawe ariko kandi mudacunge urugomo wishimane nabawe kandi
ko mugandi bawuca aruko babona umuntu ari mu mazi abira ayavuyemo umuntu ari mu makuba ayavuyemo umuntu yakwibaza nanone ati si ari mu mazi abira byo bivuga iki aya magambo bayavuga iyo babonye umuntu ufite ibyago cyangwa makuba ari muri ibyo bizazane muri ayo makuba nibwo bavuga bati yewe ati kanaka ari mu mazi abira uyu mugani rero kaba warakomotse cyangwa aya magambo kaba yarakomotse ku mupfumu w'amashira witwaga Runombe cyangwa Runombe rwa Muganza mashira ya nkuba yasabaga umubanda umwami Mibambwe Sekarongoro umutabazi yamwemereye umugeni kugira ngo umugeni azataye kwa mashira babanje kumuraguriza umupfumu we Runombe araza araragura waraguzaga intondwe cyangwa intondwe mukuragura babona harimo ikibazo ariko kubera ko mashira nyine yashakaga uwo mugeni kandi Mibambwe nawe yagira ngo yegereze uwo mashira kugira ngo azabone uko mwica mashira ntabwo yashatse kwemera iby'abapfumu be bamubwiye yafashe icyemezo cyo kujya gushaka uwo mugeni wo kwa Mibambwe ubwo baragenda bageze ku karenge ka Nyanza kitwa Karambo baca ku mugonzi bagiye kwambuka akagezi kari hagati y'umugonzi na Kavumu kitwa Akazababa bangira bambukira ku kanogo kagogama amazi akagira ifuru hejuru nk'inkono ibira abandi baragasimbuka mashira wagasimutse akagwamo hanyuma baramubaza batatu y'umugeni ukugushije mu mazi abira so kureko mashira arabarakarira kuko yashakaga uwo mugeni w'igikomangoma arangara murongora ariko amaze kumurongora Mibambwe Mutabazi Sekarongoro yaramwiyegereje hanyuma aramwica iyo babonye rero umuntu uri mu bizazane ufite ibyago cyangwa mu makuba nibwo bavuga bati kanaka ari mu mazi abira kugira ngo amagambo rero nkayo ngayo asakare igihugu cyose bizigere n'igihe abamo insigamugani igihugu cyose kiyamenye hari igihe bavuga bati inkuru yo kwa kanaka uyu ngu ibyagenze gutya na gutya inkuru yabaye kimomo yamenyekanye ahantu hose umuntu yakwibaza ati se inkuru yabaye kimomo byo bivuga iki byaturutse ye aya magambo cyangwa insigamigani aho byaturutse byaturutse ku mugabo witwa Kimomo cyagashakamba w'umuzigaba wari utuye ubwiramvura bwa Kinihira mu Kabagari ahasaga umwaka w'1500 uyu mugani rero bawuca iyo bamaze kumenya ikintu bakimenye imvaho hanyuma inkuru igasakara igihugu cyose nibwo bavuga bati inkuru yabaye Kimomo Ruganzu Ndori isamaze kumuhisha kwa Nyabunyana igihugu cyagize ibibazo bashaka kumenya aho ari abari batuye aho ngaho baza kwikora bajya kureba biru ntibagira icyo babamarira umwe witwa Kimomo amaze kumenya ko Ruganzu ari kwa nyirasenge Nyabunyana ubwo Kimomo rero yaragiye agira Karagwe ahura na Nyabunyana na Ruganzu mu kugenda yagenda agacumbika kugera aho ageze Karagwe mu kugaruka rero aho yagiye acumbika hose agenda ababwira ko yabonye umwana w'umwami Ruganzu Ndori ko ari Karagwe ubwo inkuru ayigeza kuri bari bamutumye ahageze inkuru isakara igihugu cyose kuko bakabaza bati siyo nkuru yaturutse hehe bakavuga ko iyo nkuru yazanywe na Kimomo waruvuye kumureba Karagwe ko ibyo avuga ari inkuru y'imvaho inkuru isakara igihugu cyose rero yuko Ruganzu Ndori ari kwa nyirasenge Nyabunyana bakemeza ko ari byo gukora inkuru y'imvaho yazanywe no Kimomo inkuru iza kuba Kimomo gutyo isakara igihugu cyose bavuga ko inkuru yabaye Kimomo yari inkuru y'imvaho yamenywe na benshi ikamenyekana Bonane umwaka muhire bavandimwe Bonane umwaka w'amatanu ubuki Nyampinga yifatanije namwe kubonane Wakimuhana kazi mvura ihise muvandimwe wanjye
yamfashanyo ya sedata wanje ese ko yahindutse nzareba iyo nza zizasanga ufite iki dore dore uwo mugambo ufate unane bonane umwaka muhire bavandimwe bonane umwaka wa matanu uki nyaminga Fatanije namwe kubunane Segundo wawe dori umwaka wose ntiyaruhutse ngweza tavaho ahunga banyumunezero wawe bisegaye gira mama wanje kurya ugira so yitubiri wose umufatiye mugambi ki kubunane bivuga ngo apfuye nk'abahondogo aya magambo bayaboneye babonye umuntu wishwe n'uruhato wishwe ni cyo nakwita nk'ubujyahabi ufite ibibazo binibi wari umeze neza hanyuma akaza kugira ibibazo ukaba warakomotse ku bahondogo bari bikomangoma by'ubugesera ahayinga mwaka w'igihumbi 400 aho umwami w'u Rwanda yari amaze kubambura ibyabo hanyuma akabasigira imbwa zabo kuko bari n'abahigi bamaze gusumbirizwa izo mbwa bakajya bazibunza ba kugira ngo baziguranishe ibijumba abaturage nabo bakajya babibima rero babona umuntu ugeze aharindi mu kugeze ahantu habi nibwo bavuga ngo apfuye rw'abahondogo bapfuye babunze imbwa kugira ngo bazihindure bahindure ibijumba uwo mugani naho waturutse iyo bawuca nicyo bavuga babona umuntu usumbirijwe babona umuntu wishwe n'uruhato nibwo bavuga bati yewe kana kuriya apfuye nk'abahondogo ye abo bahondogo rero kubunza imbwa nta kundi byari bimeze byari amabura kindi nta kindi kintu bari bafite bashoboraga gutanga kugira ngo babeho aha rero bikatuzana kuri ayo magambo yandi amaburakindi se amaburakindi ni iki byakomotseye aya magambo amaburakindi cyangwa na amaburakindi babivuga iyo bahaye umuntu intica ntikize ikintu kidashyitse kubera ubwamikoro make nibwo uvuga uti yewe ti na amaburakindi yugire byinshi kubu bimuhaye ukaba rero warakomotse ku mugabo witwa Gakindi cy'amanyurane wibugesera ahahinga umwaka w'igihumbi 400 manyurane se wa Kindi yari umutware ukomeye mu ngabo za Nsoro Bihembe bitaga abateracumu amaze gupfa yasimbuwe n'umuhungu we Kindi ageze kwa Nsoro Kindi ageze kwa Nsoro umugore we Kamatamu aramubenguka cyane akajya ashaka naho baryamana ariko Kindi aramushikwishuriza ati sinshobora guhemukira databuja yarahatse data yarakunze data kandi najya nkunda ubwo rero Kamatamu iha umugambi wo kugira ngo amuteranye na Soro azabone uko amwirukana hengesha amayoga we n'abajabe atereka Kindi arasinda amaze gusinda amutumaho umuja amusanga mu nzu ahageze undi amutumira ku buriri Kindi arabyanga ariko kubera ko yari yasinze amwambura uruhu rw'umunyehara yari yambaye arushyira ku murere aho Soro arara Nsoro atashye umugore arabica ati Kindi rwose yasuzuguye ati hitamo Kindi cyangwa njyewe ati yasanze ku buriri ashaka kuguca inyuma ati dera niki byemeza ngiki amwereka urwo ruhu ubwo umwami ararakara anyaga Kindi ibyo yari yaramuhaye byose n'abajani iki byose abiha
undi mugaragu we w'umugore witwaga Rudabari avuga ati nyaze kindi abatera cumu n'ibyo byose ndabiguhaye abaturage kubera ko kindi bamukundaga cyane babanza gushaka kubyanga ariko abakuze muri bo barababwira bati si muragira ngo tugire ndi bavuga bati nta wundi muntu uzaduhaka tubuze kindi cyacu ahubwo bazatware n'ibyo dutunze byose abandi bakuru bati turanga kuyoboka Rudabari biraducikiraho kandi tanagishoboye no gukurikira kindi ataho nimureke tubabare ariko dupfe kunywa ayo Rudabari yamabura kindi bashaka kuvuga bati reka tunywe twemere Rudabari aduhake kuko tubuze kindi wacu reka twemere Rudabari abariwe udukamera tuyanywe kuko tubuza yakindi ariyo mabura kindi umugane rero na waturutse ahuha umuntu ikintu kidashyitse kubera ubushobozi buke ukavuga uti ayo na mabura kindi ayo magambo bayakoresha babonye bahaye umuntu ikintu kidashyitse ku bwa mikoro make nibwo bavuga bati yewe na mabura kindi na mata kindi yagombaga kuba yakamya abo ngabo nibwo bavuga bati tunywa ya Rudabari aho kugira ngo batumare reka tunywa ya Rudabari kubera mabura kindi naho ngaho rero baca uwo mugani bavuga bati na mabura kindi niho bavuga ayo magambo ko ari mabura kindi iyo abantu bahawe ikintu cyangwa ibyo bahawe ikintu kidashyitse kubera amiko n'amiga yifatanije namwe tubunane nyirankundwa wawe arananiwe maze arakurukura dore abana mu rugo barakeye kandi barakina mbese ga mugabo mbe yewe ga musore nkundwa akazi wawe kakado keza nta kazira n'akarahure keza nakimara gishyika yiyitiyemo ariko ye ibyiza si ibyo gusa dore dore hari n'umuziki wa Nyampinga bakomeza barataka ariko bataga inyuma ya Huye rero twakwibaza nanone kuvuga ngo umuntu arata inyuma ya Huye byaba bivuga iki byaba bituruka he aya magambo bayavuga iyo bavuze ngo barata inyuma ya Huye bavuga iyo babonye umuntu uhondogera atakavuga akabwira umuntu agasa naho warimo kubwira atamwitayeho nibwo bavuga bati yewe ibyo uvuga byose
urati nyuma ya huye kukurimo kubwira na ugarimo kukumva arasana kwirengageza kandi abishaka uwo mugambi rero ukaba waraturutse ku murundi w'ingaruzwa muheto avugana na nyarwaya umuhungu wa Mazimpaka ahagana mu mwaka w'igihumbi 1700 bagiye gutera ubugesera babuteye uwo nyarwaya ari umugaba w'ingabo ariko baraguje bejeje yuko umugaba w'ingabo azagenda yitwa Huye noneho umurundi nabo bajyanye n'izo ngabo ntibamenya ko nyarwaya yitwa Huye noneho umurundi yajya amuvugisha undi akamwihorera gasa naho amwirengagiza nyuma nibwo nyarwaya yaje kubwira ati arega ibyo urimo kumbwira byose ntabwo ubu ngubu nitwa nyarwaya nitwa Huye noneho umurundi nibwo yavuze ati yewe ibyo nakomeje kuvuga byose niki byose burya amagambo nayataga inyuma ya Huye ntabwo ari nabwiraga nyarwaya muri make iyo nsigamigani nikivuga uti inyuma ya Huye nukubwira umuntu ukabona arakumva ariko akakwirengagiza ntashake kumva ibyo umubwira nibwo bavuga bati kanaka arati inyuma ya Huye. Aha rero ukurikije ibyo uyu murundi yabwiraga nyarwaya umuntu yavuga yuko asa naho yacurangiraga abahetsi umuntu akibaza ati se gucurangira abahetsi ibyo ni iki aya magambo cyangwa uyu mugani bawuciye babonye umuntu ubwira undi ijambo akamujijana ntagira icyo amumarira akamwihorera agasa naho amwirengagije nibwo bavuga bati naka aracurangira abahetsi ibi rero bikaba byarakomotse ku bahetsi b'umukobwa mukamisha wa Rutebuka wo ku Rutabo rwa Kinazi hintongwe baraye bacurangira barushanwa n'abahetsi baho yari yashyingiwe mu Bahondogo bibugesera nawe mukamisha yiyamukiye kera ubwo ngo ibyo byabaye muhasaga umwaka w'igihumbi 1300 abahondogo twabonye musigamigani ya mbere twigeze kuvuga apfuye nk'abahondogo bakiri ku ngoma icyo gihe ngo bashyingiranaga n'abanyiginya noneho ngo haza kuba umugabo witwa Gashakamba Karugira w'umuhondogo wagiye kwa Rutebuka kurambagiza umukobwa witwa Mukamisha igihe cyo kujya gutura amayoga kiragera abahondogo baje baza bambaye impu z'imigoma Mukamisha n'abandi bakobwa aho bari babarungukiye mu gikari atangira kuvuga no kurira avuga ati koko nasanga bari abantu bambaye muzimigoma ariko kubera ko ijambo ryari rifitwe n'ababyeyi be abitakira basaza be kandi inzoga zari zaranywewe basaza be baramubwira bati byihorere tuzakwereka kuko bizagenda igihe cyo gushyingirwa kigeze Mukamisha yarahetswe arahekwa bamujyana mu Bahondogo n'intore n'abacuranzi n'abandi biziza birori bageze mu Bahondogo naho basanga babiteguye ariko ubwo ngubwo nyine kubera ko yari yakabutake basaza be ababwira ko atashyingirwa iyo ngiyo basaza be bacura umutwe baramubwira bati nugerayo wirwaze utake ibindi ntugire ikibazo imetango itangiye Mukamisha arataka cyane basaza be bati iyo ndwara asanzwe tuyizi nitwe tuzi umuti reka tujye kumureba tujye kumuha umuti nituramugarura arongorwe ubwo abacuranzi b'abahondogo bakomeje gucuranga barushanwa nabazanye na Mukamisha naho Mukamisha basaza be bamwumokanye kera ubwo basaza bakamukamisha ko bamujyanye bagiye baraye ijoro bucya bageze Kigali babisobanurira rugwe uko byagenze ko umukobwa yanze kurongorwa n'abambaye imigoma arabashimira cyane ashimira n'ubupfura bw'uwo mukobwa nibwo bamushyingiye umuhungu w'umukono witwa Rutozi batuma kwa Gashakamba bababwira ko Mukamisha yarunguwe ubwo abacuranzi n'abahetsi barahindukira kuvuga rero byahise bibiciro ry'umugani yuko umuntu uyagira utamwitayeho bati aracurangira abahetsi gucurangira abahetsi rero ni ukubwira umuntu utakumva utakwitayeho wakomeza ukavuga ukabona ntakwitayeho naho umugani waturutse ni ukuyagira utagushaka tongere twishime tunezerwe dushimire Imana Nyagasani iduhagaritse tukaba tunyijije aya
Mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu twagira ngo tubagezeho bumwe mu butumwa bw'abakunda Radio Umurage batugejejeho ngo tubagereze ku bakunze ba Radio Umurage na zimwe mu nama barimo kutugira kugira ngo radio yacu radio yanyu ikomeze itere imbere. Gaspari Gasasira nkaba ndi umukunzi wa Radio Umurage nkaba ntuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo nashimye kuri Radio Umurage ni ibiganiro tugezaho, ibiganiro byigisha umuco no guha tuzirikana ko ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda ruhabwa agaciro. Ibiganiro cyane bifasha abakiri bato ahanashaka kuvuga urubyiruko gukunda no kumenya Ikinyarwanda. Icyo mbona cyakosorwa ni ukongera amasaha y'ibiganiro, bityo abakunzi ba Radio Umurage bakarushaho kunogerwa n'ibiganiro bagezaho. Aha iyo bigezaho bishyushye cyane cyane navuga igihe abakunzi bayo barimo basobanukirwa byimbitse n'insigamigani, igihe gikunze kuba gito noneho ikigano kikarangira tukigikeneye. Icyo nakwifuriza Radio Umurage ni ugukomeza gahunda nziza y'ibiganiro igeza ku bakunzi cyane cyane abanyarwanda n'abandi bayumva muri rusange. Ndifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu umuryango wanjye, inshuti ndetse n'abavandimwe.
ndanifuriza kandi noheli nziza n'umwaka mushya muhire abanyarwanda bose muri rusange. Anifuriza ibyiza byinshi bihoraho radio Umurage kugira ngo ikomeze kurushaho kunoza ibiganiro bigeza kwa bakunzi bayo. Umwaka mushya muhire w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu ntimuzawugiremo ibyiza byinshi. Imana ikomeze udufashe twese. Ikitwa ikibi cyose nk'uko namye mbivuga kizace ukubiri natwe twese. Imana ikomeze barinde. Mugire umwaka mushya muhire w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu. Radio Umurage. Radio Umurage igamije guteza imbere ikinyarwanda, umuco nyarwanda n'indi mico n'izindi ndimi zifitanye isano n'u Rwanda n'ibihugu bituranye narwo. Radio Umurage yumvikana ku rubuga rwa murandasi www.umurage.com.